Angelique Uwase Ingabire ndagushuhuje nguhaye ikaze muri iki kiganiro nagushimira kuba witabiriye wemeye ubutumire bwacu kugira ngo tuganire ku gikorwa gikomeye murimo mutegura cyo kwizihiza isabukuru y'imyaka 30 y'umuryango w'abanyarwanda batuye biga bakorera mu Bufaransa. Angelique Uwase Ingabire umaze imyaka itari mike muri icyo gihugu cy'Ubufaransa, aho umaze imyaka hafi irenga 17, warahageze uje kwiga ukiga ibijyanye na communication na marketing muri kaminuza aho ngaho i Paris, ukaba kandi umaze umwaka umwe uyobora CRF, Communauté Rwandaise de France, uyu munsi ifite imyaka 30, ikaba iyobowe n'umukobwa w'umunyarwanda muto nkawe. Nagira ngo tubwire icyo cyemezo mwagifashe mute kugira ngo mutwereke imyaka 30 y'uwo muryango. Uvuze iki mbese iyo sabukuru ivuze iki? Mwanya ni wawe Uwase. Urakoze cyane Aimable Karirima kunyakira muri iki kiganiro, ndagusuje kandi ndagushimiye. Iyo myaka 30 CRF imaze yarashinzwe ni ikintu gikomeye cyane kuri twebwe nk'abajene baje muri iki gihugu bagasanga ihari. Normalement nuko habaye ibibazo habaye covid na confinement, ariko ubundi twari twateganyije gukora evenement nini tugahura n'abantu tukaganira, kuko muri iyo myaka 30 habayemo ibintu byinshi cyane. N'umuryango uhuza abantu bose b'abanyarwanda bose bo mu Faransa b'ingeri zose b'imyaka yose. Twashakaga rero kugira umwanya duhura tukaganira kuri iyo myaka 30, kuko twumva imyaka 30 ari ikintu gikomeye. Rero ntibyashoboka kubera ntabwo twemerewe gukora evenement z'abantu benshi, turi muri confinement, ariko turavuga tuti nubwo bidashoboye ko duhura n'abantu, ariko imyaka 30 ni ikintu gikomeye, reka tugerageze turebe ukuntu twahurira kuri Zoom tukaganira tukamarika iyo passage y'imyaka 30. Nuko twabitekereje turavuga tuti reka kamwe dukora akantu, niyo nubwo tudashoboye guhura, ariko reka tugira ikintu dukora tubinyujije ku buryo bwa Zoom. Muri make tunyurire mu mateka yaranze uwo muryango, kuko imyaka 30 urebye nk'umugore cyangwa umugabo ufite imyaka 30 baba ari abantu bakuze baragize parcours, inzira y'urugendo rw'ubuzima ifatika. Namwe rero ndakeka yuko mufite inzira mwaciyemo, aho wasanze bagenzi bawe wasimbuye bari bageze. Ni biki mwagezeho, ni biki muzatubwira? Tubwire muri make umuryango w'abanyarwanda baba mu Faransa ugize iyo myaka 30, uvuye he, ugeze he, urajya he? Ahari nagaruka ho gatoya kuko uyu muryango Communauté Rwandaise de France watangiye na mbere y'uko ubaho. Habaga abanyarwanda mu Bufaransa, nubwo batari benshi nk'uko turi benshi uyu munsi. Abanyarwanda bari bahari, ariko bari batatanye, nta hantu, nta kintu bagira kibahuza, bose ngo babe bagira ibikorwa bakora. Bari abantu bakunze igihugu cyabo, bari fier yo kuba ari abanyarwanda, nubwo bamwe muri bo icyo gihe basa nkaho nta gihugu bari bafite kuko igihugu kitabemeraga, ariko bari abantu bari impliqué muri société y'Ubufaransa, bakabana n'Abafaransa, bakabana n'abandi banyafurika muri komba nyinshi zitandukanye. Hanyuma rero CRF aho iziye irabahuza, iba umuryango bahuriramo, bakabasha kungurana ibitekerezo, bakabasha gukora ibikorwa bigirira akamaro n'igihugu, ndetse babasha no kumenyekanisha u Rwanda.
babashije kumenyekanisha u Rwanda ku buryo butandukanye hakoreshejwe cyane cyane umuco mu bitaramo bakoraga. Ni ibintu bitari byarigeze bibaho mbere, no kuba bari bafite iyo structure ibahuza byatumye bagira ikintu batangira bakora uwo muco, bakora ibitaramo bagaragaza u Rwanda uko rumeze babinyujije mu muco cyane cyane. Hanyuma rero iyi myaka yagiye ikurikiraho, generation zaje nyuma yaho, buri generation yabaga ifite defi nk'uko nazita na mission zitandukanye. Buri generation bitewe n'aho u Rwanda rwacu rugeze, bitewe n'ubuzima bari kubamo, defi abanyarwanda bo mu Bufaransa bagiye bahura nazo ntabwo ari zimwe. Ariko icyo navuga ni uko icyaranze umurage badusigiye abatangije CRF n'abandi bose bagiye bakurikiraho, ni icyo kintu cyo gukunda u Rwanda, icyo kintu cyo gukunda igihugu cyacu, icyo kintu cyo kuba atashe ku muco wacu, kuri histoire yacu, ku rurimi rwacu. Noneho natwe nk'abajene nk'uyu munsi tukaba tuvuga tuti abayitangije bakoze ibintu byinshi, batuma u Rwanda rugaragara, batuma u Rwanda rumenyekana, u Rwanda rugira isura nziza muri iyi sosiyete ya hano. Noneho natwe uyu munsi reka dukomereze aho batangiye, natwe tugire ikintu twakora kugira ngo u Rwanda rukomeze kugaragara neza muri sosiyete ya hano. Mu ncamake ni nk'ibyo ngibyo navuga bituma tureberaho nk'abajene b'iki gihe, tuvuga tuti reka dukomereze aho abatubanjirije batangiriye, tubarebereho, batubere icyitegererezo cyo gukunda igihugu, cyo gukunda u Rwanda no kuruhesha ishema. Mu biganiro twagiranye na bamwe mu bashinze CRF, ntabwo twabashije kuganira na bose, ariko muri bamwe twaganira hari wenda ntabwo mushobora kuba muzi ba Augustin Gatera, ba Dave Haguma, Louis Bagirishya, François Rutayisire na Madeleine Mukamabano. Abenshi muri bo hari ikintu bagarukagaho, baratubwiraga abajene, soyez fiers de qui vous êtes. Ni ukuvuga mugire ishema ryo kuba abo muri bo, kuba muri abanyarwanda, mugire ishema ryo kuba muri abanyarwanda, mukomere ku muco wanyu, ntimwibagirwe umuco wanyu, ntimwibagirwe abo muri bo, kandi mukomeze guhesha ishema u Rwanda. Uwo ni wo murage badusigiye, kandi na generation zagiye zikurikiraho mu byo bakoze byose. Numva icyo kintu aricyo cyaturanze kandi cyakagomba no gukomeza kuturanga no mu minsi iri imbere. Urakoze kutubwira amazina ya bamwe bagize akamaro muri iyo communauté, muri uwo muryango w'abanyarwanda bo mu Bufaransa. Harimo uvuze wa Madeleine Mukamabano, uvuze ba Haguma n'abandi. Ariko nkubaza abo barayoboye cyangwa ni bamwe mu bari bagize umuryango muri rusange, kuko uri umuperezida wa kangahe mbese uyoboye uyu muryango? Guhera niba nimbyibuka neza dutegura kino kiganiro bambwiraga yuko umuryango mu by'ukuri watangiye muri za 1990 igihe cy'urugamba, igihe cya 90. Ndumva nshobora kuba ndi umuperezida nk'uwa cyenda niba ntibeshye. Nzi ko umuperezida wa mbere yabaye Augustin Gatera. Hanyuma hari na André Twahirwa baherutse kumugira senateri mu minsi ishize, we ntitwabashije kuganira kuko Justement arimo yimuka. Hari n'abandi benshi navuga, na Dafoza Gauthier yabaye presidente wa CRF. Aba generation ziheruka hari nka Vanessa Rupia, hari Pierrot Rugina ubona asimbuye. Abo ngabo bose antuka ikintu nabonye aho mvuga ngo CRF ni umuryango, nuko nk'abo navuze mbere bari mu bayitangije, n'ubwo wenda baba batarabaye abaperezida, ariko bari muri komite zorganiza cyangwa bari membre très actif, abo ba Deva Haguma cyangwa ba Louis Bagirishya
bari membre très actif. Impamvu mvuga rero ngo CRF ni umuryango ni uko nabo ngabo bayibayemo icyo gihe n'abaperezida abari abaperezida cyangwa se bari muri komite ya za organisation na n'ubu ngubu turacyari kumwe nubwo wenda atari bo bakora akazi nk'ako komite yacu ikora ariko baracyahari baradushyigikiye iyo tubakeneye turababona kandi ikindi kintu navuga mbona ari important nko muri komite yacu harimo Albert Gatera wari umuhungu wa Augustin Gatera malheureusement Albert yitabye Imana mu kwa karindwi k'uyu mwaka ariko numva umubyeyi we yabaye perezida muri les années 90 hanyuma muri iyi myaka nawe akaba yari vice president ni ukuvuga ko ni umuryango abana bakuriyemo kandi bakawugumamo bakawugiramo umuco bakawugiramo kumenya igihugu cyabo bakagira iryo shyaka ryo gukunda igihugu ndetse bakabikomeza na generation izindi zikurikiyeho ni ibintu byiza kandi hari Gatera hari n'undi witwa Mayiva Haguma nawe ni umwana wa Deva Haguma nuko muri abo bambo fondateur noneho abana babo uyu munsi bakaba bari muri komite bagikomeza gukorera CRF nuko hari ikintu uyu muryango wakoze mu buzima bwabo utuma batibagirwa igihugu cyabo kuko iyo turi mu mahanga hari igihe abantu bashobora kugira gutya bagasa naho bibagiwe umuco bakibagirwa igihugu ariko kuba communauté rwandaise de France ari institution ari association ituma abantu bashobora kugumana iyo lien n'igihugu cyabo numva ari ikintu cyiza cyane ni byiza cyane igihugu cy'Ubufaransa ni igihugu kinini ni igihugu kigari rwose mwahubatse u Rwanda birumvikana ni gute mugera ku banyarwanda bose bari mu mpande zose z'icyo gihugu ko hari uturere umuntu ajyamo ari uko afashe indege cyangwa agafata train igenda amasaha n'amasaha ni gute muhura rero kugira ngo mube hamwe mukora gute ukuntu dukora nibyo turimo turagenda twagura kugira ngo byibura muri buri region hazajya haba hari structure iduhagarariye noneho abaperezida b'ayo ma structure bakaba bari muri conseil d'administration ya CRF kugira ngo uko tuzabasha ibikorwa tuzabasha gukora amadecision tuzafata abaperezida bagiye baba bayarimo noneho nabo ku ruhande rwabo babashe kubigeza ibyavuye mu imyanzuro yavuye mu byo dukora babashe kuyigeza kubo bahagarariye kuri ubu ngubu ntabwo twe twabasha kugera ku ma region yose hari aho dufite amakontakiti ariko tutari twafungura structure ibahuza ariko nibyo turimo dukora kugira ngo tubashe kubageraho bose tubashe kugera muri buri region ya France hakaba hari nka structure ihuza abantu noneho tukaba dufite umu representant uturepresenta muri iyo structure duciye muri make uko gahunda y'ibiganiro bizaba ni ku itariki zingahe tariki eshanu z'ukwa 12 ukuboza ugushyingo Desambre okay noneho utubwire muri make uko gahunda imeze ibiganiro mwabiteguye gute umuntu uzumva iki kiganiro ni nayo objectif no kugira ngo tubwire abantu icyo umunsi nyirizina ugamije bazawitabire bakoresheje ikoranabuhanga mwatumiye abantu ki mu biganiro bizaba bimeze gute mbese uwo munsi mukuru uzaba umeze gute ku ikoranabuhanga uwo munsi mukuru urimo navuga ko urimo ibice bitatu hari igice cya mbere justement kizavuga kuri iyi myaka 30 CRF maze ibayeho
hari abantu bamwe na bamwe bagiye batanga témoignage, donc izo témoignage tuzazerekana jisoma bamwe muri abo ngabo bayishinze, noneho n'abandi bari muri generation z'abo bahangaha baje bayihasanga ikababera nabo aho bahurira n'abandi banyarwanda. Hanyuma noneho hakaba n'abajene bakiza bafite les attentes, bafite icyo bategereje kuri CRF. Hari iyo parti tuzaha umwanya abantu bakexprima ku cyo CRF bamariye bo muri generation zitandukanye. Hanyuma noneho tukanavuga kuri icyo twakwita les faits marquants, ni ukuvuga ibintu bigaragara bifatika byaranze CRF muri iyi myaka. Tuzagerageza kugenda tureba kuri nka buri manda ya buri mu perezida, turebe ibintu byagiye kuko hari ibintu byinshi wenda hari ibintu byinshi byabaye, ntabwo twashobora kuvuga byose kuko igihe kizaba kirinze, tuzaba dufite iminota mikeya, ariko tuzagerageza gukora nka retrospective, turebe ibyo bimwe na bimwe twavuga aba CRF yagezeho. Donc iyo ni parti ya mbere izaba ivuga kuri iyi myaka 30 ishize, ikintu twakuramo, ikintu cyamartse CRF, ikintu twasigarana. Hanyuma parti ya kabiri izaba ari conference kuri identité yacu, kuri identité yacu nk'abanyarwanda. Nk'uko nabivugaga mu kanya, inahangaha hari igihe ushobora kugira gutya ugasanga wenda turi mu mahanga wenda nk'umuco ukibagirana, cyangwa se ugasanga histoire y'u Rwanda ntabwo abajene bayizi. Twashatse umuntu uzatuganiriza tukava kuri histoire yacu, kuri identité yacu nk'abanyarwanda uba mu Bufaransa, tukavuga kuri culture yacu, ku muco wacu, kuri histoire yacu no ku rurimi rwacu. Hanyuma none iyo conference ikazakurikirwa n'umwanya wo kuganira nk'abantu baba bafite ibibazo, icyo twakwita débat, iminota mikeya abantu bafite ibibazo tukaganira, tuguma kuri iyo insanganyamatsiko y'umunsi iri kuri identité yacu. Iyo ni parti ya kabiri. Parti ya gatatu rero izaba ari parti yo kwidagadura, kuko quand même ni fête, kandi muri iyi minsi abantu bose bari muri confinement baguma mu rugo. Twashatse ukuntu twakora ikintu cyo kwidagadura, cyo kwishimisha. Twashatse abahanzi bazadususurutsa bakaturirimbira, hanyuma hakaba hari umwanya wa détente wo kuruhuka no kwidagadura ho gatoya. Nuko muri make ni gutyo ikiganiro kizaba, iyo evenement izaba imeze muri ibyo bice bitatu. Tugana ku musozo, nagira nkubaze niki kintu wowe cyakumaritse mu bihe umazemo uyobora uyu muryango wa CRF? Niki kintu cyakumaritse muri iyi minsi, ikintu mbese cyagukoze ku mutima, ariko navuga mu Kinyarwanda, ikintu muri ubu buyobozi uriho? Ikintu navuga icyankoze ku mutima kandi cyanshimishije ni ukubona abantu bakunda igihugu, abantu baratashe ku Rwanda, bakunda u Rwanda, bagakora, kuko haba abakera badusigiye umurage wo gukunda igihugu, kukimenyekanisha. Kandi muzi neza ko muri iyi minsi u Rwanda amahanga yose aruhanze amaso. Rero nasanze abandi bantu turi kumwe bakunda igihugu bagikorera, ko nk'ibi ngibi tuba dukora ku ruhande rw'akazi kacu. Buri wese afite akazi ke, ariko tugashaka umwanya tuvuga tuti reka dukorere communauté, reka twishyire hamwe tugire ikintu dushobora gukora. Kubaza mu kanya, ese mu Bufaransa presidente cyangwa perezida wa CRF arahembwa? Oya, ntabwo ahembwa. Ntabwo ahembwa, ni ugukunda igihugu, ni ugukunda communauté, kandi ni no kuvuga no kurebera no kubatubanjirijeho, ukabona ko
igihembo umuntu akuramo ni iryo zina bubatse, iryo zina bubatse. Hakaba uyu munsi hari kominote ikomeye. Murabizi ko hari abantu baza nk'ahangaha bakiga bagasubira nko mu Rwanda gukorera igihugu. Hari n'abakora ibintu byinshi bigaragara kandi bagumye ahangaha. Icyo ni cyo gihembo cyo kuvuga ngo nanjye nubwo ntari mu Rwanda ngo mbe ndikorera, ariko aho ndi ngira contribution yanjye, kandi noneho aho ndi mfatanya n'abandi kugira ngo u Rwanda rubashe kugaragara, rubashe kumenyekana kandi rumenyekane neza. Icyo ni cyo gihembo, kandi icyo ni cyo kinshimisha kubona ko ntari njyenyine, ariko mfite abandi bantu turakora mu nzego zitandukanye, tugakora ibintu bituma igihugu cyacu kigaragara neza, kigira isura nziza, kuko nk'uko nabivuze abantu benshi bahanze u Rwanda amaso, bigatuma duhesha ishema igihugu cyacu. Icyo ni cyo kintu vraiment kinshimisha, kandi ni nacyo kituma niho nkura motivation yo kuvuga ngo ibyo turimo dukora bifite akamaro. Kuko mu myaka 30 ishize abatangiye CRF icyo bashakaga kugeraho ni ukubaka izina, ni ukugira ngo tube umuryango ukomeye, tube umuryango uri atashe ku Rwanda, tube umuryango abantu bazajya abandi banyamahanga, kuko mu Bufaransa ni Carrefour ihurirwamo n'Abafaransa ariko n'abandi bantu bose bo muri monde francophone. Donc tube umuryango abandi bantu bashaka kumenya u Rwanda urwo ari rwo, bashaka kumenya abanyarwanda bari bo, bazajya batureberaho bavuge bati babone koko turepresenta u Rwanda, bumva mu makuru u Rwanda babona hanze. hari ugukunda u Rwanda urimo ugarukaho, ariko gukunda u Rwanda ni iki mwebwe, ni iki mukora mu Bufaransa? Mushaka kuvuga ko akunda u Rwanda, ariko mwebwe mufite ibikorwa bifatika, waduha ingero zifatika? ingero zirahari. Navuze nko ku byo kumenyekanisha umuco, ibyo dukora kugira ngo tumenyekanishe umuco, abajene umuco tubigisha ururimi rwacu. Hari ibyo dukora kugira ngo duharanire ko izina ry'u Rwanda rivugwa neza hano. Nk'iyo murabizi muri iki gihugu cy'Ubufaransa hari abantu benshi bashaka kugoreka histoire yacu, bakaba bayivuga ibintu bitari byo. Ni inshingano zacu kugira ngo tuvuge u Rwanda neza, kugira ngo turushe amajwi abashaka kuruvuga nabi cyangwa kuvuga ibinyoma n'ibintu bitari byo. No izo ni activité, ibyo ni ibintu navuga ko dukora. Kandi noneho no kugaragaza wa muco wa Kinyarwanda, ya solidarité y'Abanyarwanda, tugafashanya hagati yacu. Nibyo bikorwa numva dukora bifatika. Kandi noneho tugashishikarira n'Abanyarwanda, nabyo biri muri programme dufite, ko buri wese muri domaine ye agize icyo ashobora. Ko murabizi uyu munsi Abanyarwanda bari muri domaine nyinshi cyane zishoboka, bari mu domaine nyinshi cyane zishoboka, bari mu by'ubuvuzi, bari muri communication nkatwe, bari mu by'amategeko, bari muri domaine nyinshi cyane. Noneho tukaba twavuga tuti muri domaine, buri muntu muri domaine ye agize igitekerezo, agize umushinga, agize ikintu ashaka gukora cyafasha guteza imbere u Rwanda, akaba yatunyuraho tukaba twamufasha kugira ngo natwe buri wese muri domaine ye abashe guteza u Rwanda imbere. Aho ngaho umuntu yanakwibutsa yuko cyangwa se nanakubaza niba hari abafata ubwo bumenyi bakabujyana iwabo, kuko hari abantu benshi biga aho ngaho i Paris. Ese mugumana aho ngaho mukabukoresha mu muryango nyarwanda mu Bufaransa, cyangwa se musangiza n'u Rwanda? hari abo navuga kubera ko twari tuzuranye, ariko ni na benshi, nta nubwo nabavuga bose, ariko hari nk'aba Arengera Inshuti wabaye hano imyaka myinshi akaba yaratashye, hari ba Serge Kamuhinda,
wenda nabo ntekereje gutyo ariko hari n'abandi benshi cyane baza bagafata ubumenyi bagafata experience hanyuma bagataha bakajya kubaka u Rwanda kandi ndibaza ko bitari byarangira hari n'abandi bajene rwose uyu munsi benshi cyane bashaka kujya kujyana ubumenyi bwabo mu Rwanda kandi muri domene zose hari abajyayo bakajya kwinstarayo ariko hari par exemple nka nkuriya mu docteur witwa Charles Nsengiyumva wafunguye centre mu Rwanda nubwo atagiye ngo ajye kwinstara ariko hari ikintu yazanye mu Rwanda kigaragara kandi gifatika hari Gaël Faye bien sûr umuhanzi hari n'abandi bahanzi wa Sonia hari Sonia Hora ntekereza benshi hari benshi cyane hari Nome Chape washinze Autisme Rwanda wa mudamu Rosine Duquesne hari Rosine Duquesne washinze centre yo gufasha abana bafite ibibazo bya autisme mu Rwanda ni ikintu kitari gihari nk'abariya ni abantu muri community tuba turi fier cyane kandi dushaka kubafasha kuko barimo baragenda barafasha kubaka u Rwanda hari n'abagisagara bakora hari n'abagisagara urwana intambara ikomeye mu rwego rw'amategeko kugira ngo abarwanya abanegationiste mu manza zose tugira aradufasha cyane ntabwo ko nabavuga bose kuko ni benshi cyane hari abagaragara hari n'abandi wenda batagaragara ariko barahari kandi hari n'abandi barimo baza b'abajene bose bashaka kugira icyo bamarira u Rwanda n'abayive karatwa bakora ibintu bitandukanye bijyanye n'ubukerarugendo bakorana na za RDB ahangaha naboneraho kuvuga yuko hari imyaka 10 igihe imaze ikorana n'umuryango w'abanyarwanda mu Faransa ibintu nka commentaire nakuraho nuko ubona yuko ari umuryango uhuza urubyiruko n'u Rwanda kandi noneho n'abakuru bagana u Rwanda hari urugero ni nka senateri honorable Twahirwa André n'abandi bagenda bajya mu bindi nk'uwo mudokiteri wagiye gufungura ibigo buri generasiyo yose igira uruhare uko nagiye mbikurikirana mu makuru mwantumiragamo mu ma evenema hari uruhare rw'abato n'uruhare rw'abakuru babo ugasanga ari ibintu bihura bikabyara abo muri bo ndumva iyo commentaire ari nayo twarangirizaho ariko mbere yuko ngusezeraho nagira ngo ufate umwanya utubwire aho tuzahurira isaha n'uburyo bizagenda n'ikindi kintu wumva washaka kutubwira mu gusoza kijyanye n'isabukuru y'imyaka 30 ya CRF. Icyo navuga rero mu gusoza ni uko CRF n'umuryango ukomeye n'umuryango wakira abanyarwanda bose bari mu Faransa. Icyo nashishikariza abataryaga badukurikira cyangwa abatarabuzagamo cyane ngo baze dufatanye kuko buri wese afite icyo yamara yaguma hano cyangwa yajya mu Rwanda buri wese afite icyo yamara muri uwo muryango. Ni ihuriro ry'abanyarwanda, ni ihuriro ry'ibitekerezo, ni ihuriro ry'ibikorwa bidufasha kugaragaza u Rwanda neza mu Bafaransa no mu bandi muri monde francophone n'ahandi hose. Icyo nashishikariza abanyarwanda bo mu Faransa ni kugira ngo baze dufatanye kuko hari ihuriro ribategereje. Icyo navuga kuri uriya munsi rero ni umunsi murahishiwe, ni ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 12 bizatangira saa 12 kugira ngo tubashe kwiyorganiza neza no kwiyandikisha. Mwabureba ku marezo sosiyo yacu haba kuri Twitter, Facebook, twashyizeho lien yo kwiyandikisha kugira ngo bibashe kugenda neza no kwiyandikisha. Hanyuma bizatangira saa 12 kugeza saa 2 n'igice.
saa 12 za hano. saa 12 za hano, ubwo ni saa 1 zo mu Rwanda. Ni saa 1 zo mu Rwanda. Iyo ni ukwiyandikisha kugira ngo mubashe kuza muri ibyo biganiro, kandi tubategereje muri benshi kandi murahishimye. Nagira ngo ndabona image yawe, ndabona igarutse. Kwinjira mu muryango wanyu bisaba, kuko utumiye abantu ko bazaza mu muryango wa CRF, aho mu Bufaransa muhari muri abanyarwanda bahageze mu buryo butandukanye. hari abashobora kwiyumva muri uwo muryango cyangwa ntibawiyumvemo, ariko undi ushaka kuwusanga aca mu yihe nzira kugira ngo mumwandike, kuko umuntu wumva ashaka gusanga u Rwanda akaba atazi aho yaca, ntiwamubwira iki mbere y'uko dusoza? Kuza mu muryango CRF n'umuryango wakira umunyarwanda w'umufaransa uwo ari we wese uko ameze kose, abato abakuru, abanyarwanda bose turabakira. Icyo twakora kugira ngo yinjire mu muryango, ashobora kutwohereza email, ashobora kudukontakta kuri réseaux sociaux. Turimo turakora kuri site ariko ntabwo irasohoka, ariko ashobora kudukontakta kuri email, kuri réseaux sociaux, akatubwira ko ashaka kwinjira mu muryango, hanyuma noneho tukamwandika, akazajya abona amakuru yacu yose, uko tugize evenement cyangwa n'izindi information zose. Iyo wiyandikisha unyuze kuri ubwo buryo, réseaux sociaux zacu cyangwa email, turagusubiza. Ntacyo bisaba, ni ukuba uri umunyarwanda cyangwa se uri inshuti y'u Rwanda? Ni ukuba uri umunyarwanda, uri inshuti y'u Rwanda. Hanyuma iyo udusabye kwinjira mu muryango, hari fiche d'adhésion tukoherereza, ukayuzuza, hariho ibyangombwa byose bisaba. Hanyuma iyo fiche d'adhésion urayuzuza, ukayitwoherereza, hanyuma ukabasha kwinjira mu muryango. Urakoze cyane Ingabire Uwase Angelique, uyobora umuryango w'abanyarwanda bo mu Faransa, ku bw'iki kiganiro no kwemera ngo tuze kuganira, tubwire abazumva ikiganiro uko isabukuru y'imyaka 30 ya CRF izakorwa n'impamvu yayo n'amateka muri rusange yaranze iyo myaka 30 kugeza uyu munsi. Ari nayo mpamvu mugiye kubiganiraho, hakazaba ibiganiro, hakazaba débat, hakazerekanwa n'amatemonyage y'abagize uruhare muri iri shingwa cyangwa se kubaho k'uyu muryango. Ndumva rero nababwira nti isabukuru nziza. Gahunda niyo ku itariki 5 z'ukwa 12 ejo bundi, saa 12 nimugoroba, saa moya yo mu Rwanda. Urakoze cyane rero Angelique Uwase, umugoroba mwiza. Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde. Urakoze cyane Karirima, umugoroba mwiza namwe. Urakoze cyane. Muramuke.